Ntabwo Uri umushinga runaka cyangwa uri ikisi, uri ONG runaka, eh? Ase ubu nzakugiriye nte koko? Eh, uzangire gute? Reka nkubwire, Ruge, byinshi None se, ndabikora ukagira ngo ndi ikigoryi, ariko umenye ko ntari ikigoryi kandi ndabizi ko nzakira. Reka nkubwire, Ruge, noneho fata umwana muheke, mugire gutya, mubyinishe. Ariko reka nkubaze. Mufate- Wowe Babarira, wowe iby'uwo mwana. Ugeze mu nzira, ariko wabaye utuwajya ureka ugeze mu nzira, ntabwo urafasha umuntu nibura n'umunsi n'umwe. Kuki utangiye gufasha umwana wacu? Umwana wacu yarabuze, uzanye iki kinaga? None se umuntu wa burisikoma agahagarara mu muhanda akantangira, urumva? Akagutangira, agutangiriye kuko akuzi, agutangiriye kuko wari wamushyize mu muhanda ngo umuzane. Okay, uramuzaniye nyine, ndabimenyereye. Injiza mu nzu turere, injiza mu nzu ndebe arwara meke, njyane kwa muganga, ngire gufasha. Mana yanjye. Si ubundi wiriwe uti uretse? Mbabarira, mbabarira, reka nkwereke. Umwana wa Isimbi arimo ararira, yanze kurya, yanze kunywa. Icyo ni ikintu. Ese ugira ngo umunsi ko namuguriye amata nta nagize kintu gute? Ubona bimufashije, nawe uri kujya kuzana abana b'abandi ukabazana, hanyuma kubazanye kuki utahise umujyana mu buyobozi? Kuki utahise umujyana mu bigo by'abapadiri? Izo ni Uramuzanye kugira ngo procédure tumurebe. Izo ni procédure zikurikiraho nyuma, ariko abandi kugaburira umwana ukumva n'amakuru nta nubwo yibuka n'amazina y'ababyeyi be, urumva? Ese umwana ungana gutya Noneho ugize imyaka imyaka 5. Oya, reka nkubwire, Ruge, kuva twabana mu myaka irenga 28 tumaranye, nibwo bwa mbere mbonye ugirira umwana utagiye gufata agati. Nibwo bwa mbere tubonye umugiriye agatima, ugiriye umwana agatima, eh? Chérie, aho waba umbeshyeye, waba umbeshyeye. Naba nkubeshyeye? Waba umbeshyeye. Ibyaha ukora Ni ubwa mbere. ugira ngo turaziranye cyane, uri umwicanyi, ndakuzi. Ariko reka nkubaze, n'iki kibondo wagita mu muhanda ukabigenza ute? Kijyana iyo hirya, nawe cyinjize mu nzu nyine, si inzu yawe. Mwinjizemo, mwinjizemo, agende ndere. Chérie, tuzi. Mwinjizemo. Nta kibazo kirimo, reka suhuza mwana, musuhuza. Umwana ndaza kugusuza mu kanya, bugiye mbumvuye iruhande. Ni iki koko? Chérie, reka kurakara. Genda umugaburire, umuhe byose, umujyane, umugurire byose, na nyina mu kanya nimushaka umuzane, umubwire uti yinjire. Ariko nyina ibyo bintu bya nyina uzana ni ibiki koko? Eh? Ngo nyina nishaka agire gute? Habanjije kuza Akanyana, ahita haza mama we, n'uwo nguwo rero mu kanya mama we araza. Ah, ariko bakoroshye. Wagize impuhwe mama, ubu nibwo ugize impuhwe. Umwana wawe, umwuzukuru wawe aragiye, uwo nguwo mwene rubana niwe wagiriye impuhwe. Wa mukozi arimo ngo amutunganyirize ibyo kurya, ko namuguriye utubuto gusa, ko nta kindi Ibyo ni namuhaye. ibyawe, genda umutekere. Se umuzanye se? Genda umutekere, genda umutekere cyangwa umuhereze ibyo abonye, cyangwa uzarya iki? Wagira ku burakari ubwo ngubwo. Nakubwiye ngo ibyo ni ibintu umenyereye. Mwinjize, hanyuma ubwire mama we uti yamufashe neza, yamugaburiye, yamugize ate. Nawe ngwino. Nyamara ushatse watuza, ubu umuntu nturegeye ku gasozi Reka nkubwire. utangira kumuhwerera. Mukomeze mubifatirane. Nakweretse Kanyana, nta wundi mwana ndakwereka. Wanyereka Nawe nyina wawe. nzakwereka. Yaraje ko nawe uzanyereka abo bose se ni iki? N'uyu nawe ndagiye. Ariko akira mujugunye, nawe akira mujugunye. Umwana yicaye hano, ntabwo namujugunye. Ndamukwanga, ndamujugunye. Ntabwo namujugunye kuko niwe Ntusi wamuzanye. ibyo umbwira ni ibiki? Usibye ko Ubu Ntuzakure wowe utwaye imodoka iki kibondo. Nakubwiye ngo mbabarira, nuko ndakubwiye ngo nuko aka kagu urusura telefone rwawe, njye narufata narukwicisha ahubwo, dore ukwasi. Nawe uzamutera mu muhanda. Uzaba wamutaye mu muhanda ko ari wowe umenyereye kubajugunya, umenyereye no kubica. Imisozi yose iracecetse, ibiyaga ntiyongera kumvikana. Aho wicaye narahamenyereye, ubu wahindutse umwobo w'agahinda. Abantu baravuga ngo mbihibagirwa, ariko wambaye umutima sinawukuramo. Buri gitondo mpaguruka nkagira ngo uri hafi, maze nkibuka ko narakubuze, narakubuze, ariko sinigeze nibagirwa. Umutima wanjye uracyakuririye mu indirimbo, ndaganira nawe mu mutuzo w'ijoro. Nubwo utakiri hano, ndacyagukunda. Najya ndahamya hose twagendaga, kibwira ngo uri hafi aho. Ese koko uranyumva aho uri? Ese amagambo yanjye akugeraho? Sinashatse kukurekura, ahubwo byarabemukiye. Iyo nitekereje amafoto yawe, mbona ibihe twanyuzemo bisakuza mu mutima. neza, Bumvika mu ndirimbo, nkagusenda mu bitekerezo. Nta munsi numva utari kumwe nanjye. Uba uri kure, ariko wampaye urukundo rutazapfa. Naragukunze, narakubuze, narakubuze. Numva unsuhuza, uzi neza ko mu buryo butagaragara uri hafi yanjye. Nagenda ahantu hose twagendaga, kibwira ngo uri hafi aho. Ese koko uranyumva aho uri? Ese amagambo yanjye akugeraho? Nubwo utakiri hano, nubwo utakiri hano, ndacyagukunda, ndacyagukunda. Narakubuze, ariko sinigeze nibagirwa. Umutima wacu uracyakuririye mu ndirimbo, ndaganira nawe mu mituzo ijoro. Niba utakiri hano, ndacyagukunda na ndacyagukunda. Narakubuze, ariko warasize inkovu nziza, mubika mu ndirimbo, nkagusenga mu bitekerezo. Nta munsi numva utari kumwe nanjye. Uba uri kure, ariko wampaye urukundo rutazapfa. Naragukunze, narakubuze, narakubuze, narakubuze. Imisozi yose iracecetse, ivi ryawe ntiryongera kumvikana. Aho wicaye narahamenyereye, ubu hahindutse umwobo w'agahinda. Abantu baravuga ngo mbe nkibagirwa, ariko wambaye umutima sinawukuramo. Buri gitondo mpaguruka nkagira ngo uri hafi, maze nkibuka ko narakubuze. Nakubuze, ariko sinigeze nkwibagirwa. Umutima wanjye uracyakuririye mu indirimbo, ndaganira nawe mu mutuzo w'ijoro. Nubwo utakiri hano, ndacyagukunda. Nagenda ahantu hose twagendaga, nibwira ngo uri hafi aho. Ese koko uranyumva aho uri? Ese amagambo yanjye akugeraho? Sinashatse kukurekura, ahubwo byarampemukiye. Iyo nitegereje amafoto yawe, mbona ibihe twanyuzemo bisakuza mu mutima. Nakubuze, ariko warasize inkovu nziza, mubika mu ndirimbo, nagusenga mu bitekerezo. Nta munsi numva utari kumwe nanjye. Uba uri kure, ariko wampaye urukundo rutazapfa. Naragukunze, narakubuze. Narakubuze. Iyo mpagurutse numva unsuhuza, nzi neza ko mu buryo butagaragara uri hafi yanjye. Ntabwo nkeneye byinshi, sinshaka inzu nini, sinshaka amafaranga. Nashakaga gusa umuntu unyumva, usiba ukomanga ku mutima wanjye bucece. Sinari nkeneye ubutunzi, nari nkeneye gusa kuba nari njyenyine. Ariko aho uri wasize mu mwijima nk'umwana ucitse ku pekeyi. Sinshaka gusa kuba umuntu wo kureba amafoto. Nshaka kuba uri kumwe nanjye by'ukuri. Kuki wambwiye amagambo meza ukagenda nk'utari wambwiye na rimwe? Sinsaba byinshi, nshaka gusa urukundo rwawe. Mbwira niba warigeze unkunda cyangwa narabaye urugendo rwawe gusa. Nagiye nyuze aho twicaraga, ese nawe hari aho wibuka ubwo nasekaga? Wowe wari inzozi nashatse kuba, ubu nasigaye ndi kizira ku nzozi zanjye. Sinzi impamvu ngikumbura, ariko sinshobora kukwibagirwa. Sinshaka gusa kuba umuntu wo kureba amafoto, nshaka kuba mu mutima wawe, si mu mateka. Wanyigishije urukundo none urasiga. Sinshaka gusa, sinshaka kuba njyenyine. Sinshaka gusa, ndashaka wowe, kuko wigeze kumbwira ngo nzahora ngufite. Mbwira niba warigeze unkunda cyangwa narabaye urugendo rwawe gusa. Nagiye nuza aho twicaraga, ese nawe hari aho wibuka uko nasekaga? Wowe wari inzozi nashatse kuba, ubu nasigaye ndi kizira ku nzozi zanjye. Sinzi impamvu ngikumbura, ariko sinshobora kukwibagirwa. Sinshaka gusa kuba umuntu wo kureba amafoto, nshaka kuba mu mutima wawe, si mu mateka. Wanyigishije urukundo none uransiga. Sinshaka gusa, sinshaka kuba njyenyine. Nararyama nkumva uri iruhande, ndatekereza ko byose bizahora ari byiza. Nerabyuka nkumva ijwi ryawe mutima, ariko none ni kuryama nkumva ubusa. Wansize ntiwansobanurira, nta n'ijambo risoza igitabo cyacu, ariko umutima wankozeho ushobora kumva uko byambaya. Umutima wankozeho warangiye inkovu, warasize ariko sinigeze mbanda. Nzirikana buri jambo nubwo ryanjeje ivi inyuma. Nzi neza ko wigeze kunkunda nubwo nari nkuhagije. Buri rugendo rwose runjaho ndareba abantu baseka, nkibuka uko wasetsaga, maze umutima ukanguka ukavuga mu marira: yagiye ariko waramukunza. Sinagushinja ko wagiye, kuko wansigiye isomo rikomeye. Kunda wowe utazi niba azaguma, kunda niyo azakugenda. Umutima wankozeho warangiye inkovu, warasize ariko sinigeze mbanda. Nzirikana buri jambo nubwo ryanjeje ivi inyuma. Nzi neza ko wigeze kunkunda ko nari nkuze. Warankozeho, warankozeho, yeah. N'umunsi n'umwe uzashira nibuka ko wigeze kuba wanjye. Umutima wankozeho ntibisibangana.